Yes, turabasuje cyane twongeye kubifuriza igicamunsi cyiza igicamunsi rero cy'umugisha kuri mwese abakunzi ba Eugene Official. Amahoro y'Imana reka mbifurize rwose kugira ngo akomeze kubana namwe cyane cyane rwose kuri mwe mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera kugira ngo inkuru zacu zicyagera birumvikana muzajye mu notification ibabwira ko twamaze kwa tugera muri studio. Muri aya masaha ni amasaha cyangwa se n'igicamunsi kidasanzwe kuko tubazane amakuru agezweho akoro ari inkuru cyane cyane tugiye kugenda tugaruka ku nkuru yari itegerejwe n'abantu benshi cyane. Iyi nkuru rero ikaba ari inkuru ya masezerano twagarukagaho yavugwaga cyangwa se yari kuvuga idoha ko bagombaga gusinya. Inkuru itari nziza igikuba cyacitse mu by'ukuri mu bice byose M23 irimo cyangwa se irimo kugenzura, ariko byose intangiro cyangwa se intandaro ikaba ari aya masezerano. Patrick Maya mu kanya gato aravuze ati ubu noneho kuva tumaze gusinya amasezerano M23 bagomba kuva mu bice byose bari barimo cyangwa se ibice byose barimo baragenzura ubu ngubu. Gusa ariko ku rundi ruhande kugira ngo umenye ko ibintu bitoroshye kuri kote ya ya M23 nabo bati mu by'ukuri muyabyumvishe nabi ntabwo ariko bimeze. Nyamara amakuru dufite twewe, amakuru dufite mu makuru dufite yemewe cyangwa se nyewe ya nyayo nuko mu by'ukuri biri anariyo mpamvu zangabo nyine birumvikana za MONUSCO zatangiye kugaruka ngo nuko ziri buze kwa ziri hagati yabo bombi. Bamwe batiro urugamba rugiye gukomera, abandi bati ahubwo intambara irasa naho irangiye M23 igiye gusubira inyuma. Ese bimeze bite? Ibyamasezerano nibyo biri mu byo tugiye kugenda tugarukaho. Wowe icyo usabwa gusa nukubana natwe nugukanda kuri subscribe niba mu by'ukuri utarayikora. Hanyuma ku rundi ruhande ariko ikindi ugomba kumenya ugomba gukora nuko niba iyo subscribe barabikanze ugomba kunkora kuri like ndetse ugakanda na share ukanasharinga. Ku murongo wa telefone rero Vincent already yamaze kuhagera, niwe tugiye kwinjirana muri amakuru cyangwa se muri iki kiganiro. Vincent reka nongere nguhe ikaze muri iki gicamunsi cyo kuri uyu munsi wo kwa gatandatu. Ndashimiye cyane kubwikaze bwana Saita. Yes. Vincent, inkuru irimo guca ibintu yaba ibinyamakuru byandika front page y'ibinyamakuru yewe ibivuga n'iki byose birimo biravuga kuri ya masezerano mu kanya ku isa 5 yasinyiwe idoha. Nabonye rwose abayasinye rwose nabo bari babyambariye haba kuri kote ya M23 mbona impari yambaye neza cyane ikoti ryiza cyane. Wagera noneho ko kisha asa no gasanga nibindi bine no bari biteguye, yewe nabo bari babihagarariye. Ubwo ndavuga bano barabona bari basa neza ubona bashyizemo bya bindi byo bita ngo ni harya ni biremba sinzi uko nabone iriya myambaro uko bajya bayita, ariko abonaga ko bari bakeye. Nyuma y'amasezerano sasa nyuma cyangwa se nyuma y'ayo masinye hahise hatangira gukurikiraho uguhangana cyangwa se gutangira sasa mu nyandiko impande zombi zitangira kugenda zisubizanya ibintu bikomeye cyane. Kwikubitiro Patrick Maya ati ubwo amasezerano asinywe bagiye guhita batangira kuva mu bice bari barimo. Uwitwa Bertrand Bisimwa ati mwibyumva nabi ati ukuntu uko bimeze. Ndagira ngo sasa twe twinjire muri amakuru cyangwa se twinjire mu kiganiro muri amasezerano cyangwa se muri imbanziriza amasezerano kugira ngo abadukurikiye impaka zicike bumve ukuri uko kumeze. Ariko ibyo ndimo ndabona je muri ibi bitabo sinzi uko ndimo ndabibona birasa naho mu by'ukuri ari ibintu bikomeye cyane bibayeho gushyirwa mu bikorwa n'ubundi M23 ndabona yabiri mu kaga. Nibyo Saita yabiri mu kaga n'ingingo zigera muri zirindwi twazivuga muri rusange noneho twaza kugira ingingo twibandaho kurenza izindi ngingo twazagenda tubireba mu yindi minsi izaza. Izi zateye parimike arizo twibandaho. Ingingo ya mbere ubundi navuga ko ari amahame rusange basinye. Yego. Ni ingingo zigera muri zirindwi. Ingingo ya kabiri ikavuga yuko hagiye kubaho agahenge ko guhagarika intambara mu buryo buhoraho. Yego, mu buryo buhoraho. Ingingo ya gatatu akavuga ko hagomba kujyaho ingamba z'ubwizerane. Ingingo ya kane ikavuga yuko hakwiye gusubiraho
ubuyobozi bwa guverinoma ya Kinshasa mu bice byose by'igihugu. yego ubwo urumva ko nyine harimo n'igice 23 irimo, iyi niyo turagarukaho cyane kuko niyo yateye polemike kurenza izindi. mbabare niyo seserefe y'igihe gihoraho, iyo seserefe y'igihe gihoraho irajyana, urebye neza irajyana no kuba izo ngabo za guverinoma zigiye guverinoma igiye kugaruka muri ibice mu veturuwa irimo, nacyo icyo kintu tugenda tuzihuzahuza. Ingingo ya 5 iravuga yuko hakwiye gutaha impunzi ndetse n'abakuwe mu byabo n'intambara. Ingingo ya 6 iravuga yuko MONUSCO ndetse hashyirwaho n'izindi ngabo kugira ngo aya masezerano nyine yasinywe abashe gushyirwa mu bikorwa. Ingingo ya 7 iravuga yuko ari ibyerekeranye no kuzasinya noneho amasezerano nyirizina agamije amahoro. Hari ibyo bavuga byerekeranye n'agahenge. Agahenge sinzi turi bugacakire kubera yuko imirwano irakomeje. none uragira ngo tubyirengagize nabyo biri mu byo basinye? Ntabwo twabyirengagiza ariko sinzi tugacakire nubwo babisinye. Ibi biragaragaza nyine ko amasezerano no gusinya n'ubundi ashobora kuza kuba baringa nubwo bayasinye ahantu abantu bose bumva ko ari ahantu hagomba gufata ibyemezo bya nyuma. Uko ari abaringa by'ubwa n'ibyo nk'umupira. Umupira za Gatogoto, za Ruvungi, za Rugezi, za Rurambo, imirwanire hagati y'impande zombi. Yaba M23 twirwaneho irimo irahangana bikomeye n'ingabo z'abarundi, ingabo za Wazalendo, FDL ndetse n'ingabo za leta n'abacaje. Oya nje n'amakuru ndimo kwakira ubwo nuko iriya minsi 10 batanze ishobora kuza kuba ahubwo iminsi mbi, ishobora kuba iminsi mibi cyane mu bice byinshi birimo izi ngabo za guverinoma, ahubwo iyo minsi 10 bikarangira vetura yamaze kwigarurira. Singaho ndaha iminsi 10 umuntu bagiye gutangira kuyibara ubu uraza kubundebera. Ati iminsi 10 tubahaye. Nimuramuka mutitwanye ngo mwerekane ubushobozi mufite haba mu miyoborere haba no mu gisirikare. Muraba mugiye mu kaga. Ati mwebwe n'irwana none turebe icyo mutoboye, none n'amasezerano mwazasinya y'amahoro muzayasinya mufite ikintu muvugiraho gifatika. Reka tugende gake duhere kuri izo ngingo ebyiri zikomeye. Iya seserefe reka tuyihereho. Dusomye mu by'ukuri mu bwuzure bwayo icyo banditse. Yego banditse ngo impande zombi repartir reconnaisse que la paix. Impande zombi ziyemeje ko ngo zizi ko amahoro umutekano hari ibintu by'ingenzi. Impande zombi barabizi. Barabizi kandi ko n'iterambere hari ibintu by'ingenzi ku baturage. Yego ndetse n'ikiremwa muntu. Bakavuga bati impande zombi zemeranyijwe yuko zigomba gushyiraho agahenge ko guhagarika intambara mu buryo buhoraho. Yego none bakamagana ibikorwa bikurikira. Yego igikorwa cya mbere baravuga bati ntabwo hakwiye ko igitero na kimwe cyaba icyo mu kirere, cyaba igitero cyo mu kirere cyangwa n'icyo ku butaka. Icyo ku butaka cyangwa mu mazi. Yego ukibaza ngo ibi bitero biraza guhagarikwa. Ibi babivuze wenda dusubiye inyuma gato, wenda ho mbere ho y'umunsi umwe ejo twabonye Lawrence Kanyuka atabaza avuga ati adekarara intambara. Sibyo tugiye kubona tubona Patrick Baye ati barimo bararifosinga ku bwinshi, ariko ku ruhande ntabwo n'uyu Lawrence Kanyuka avuga ko barimo kongera ingabo mu bice. Nyamara ibi bagiye gusinyiza imbanziriza amasezerano bari bazi neza ko iyi ngingo irimo. Bari babizi kubera yuko n'ejo reka bategura yuko biri businywe mu masaha 3 z'ijoro. Bari barimo barwana, za Warikare hari imirwano, za Mturo hari imirwano, za Rurambo hari imirwano, mu nkengero za Uvira hari imirwano. None Vice tuvuge ko iyi seserefe iraba, cyangwa urabona mu mbone yawe cyangwa se mu busesenguzi bwawe urabona iyi seserefe iri bubeho ihoraho? Iyi seserefe ngo iramba ihoraho? Irabaho mu mpapuro. Irabaho mu mpapuro.
reka twinjire sasa muri iyi ngingo. iguma mu mpapuro ariko ku kibuga cy'imirwano imirwano ikazagumaho. cyakoze kugira iyi seserefe wenda nibura tuvuga ngo ibeho bise no mu buryo burambuye, byasaba M23 kuva mu bice irimo nk'uko babivuga hakazamo ingabo za guverinoma. none turabona 23 imyaka imaze kwera 20 n'igice yaruhiraga yuko abaturage batekana kandi uburenganzira bwabo kugira bugasagamba. Abahunze bagahunguka basanga nta muntu uraza kubabuza umutekano ndetse no kubabuza ubuto biberaho. Yego, nubwo ibi bivuga aya mahame basigaye avuga yuko impunzi zizatahuka ndetse n'abantu bakuye mu byano intambara bakabigarukamo. yego, kubigarukamo FARDC n'ira polisi n'ira FDLR, ubundi FARDC na FDLR kubitandukanya byo biragoye. Kugaruka aribo bahari. Urumva izi mpunzi zizaba zarahunze, abo zihunze zitazazi bagarutse mu maso, ni ikibazo cyaba ari ikibazo gikomeye. Ikindi gituma ino sesero idashoboka, ingabo z'abarundi urabizi yuko zihari nk'abari ku kiraka. Ejo nabonye ingabo z'abarundi zitangaza yuko nta gahunda na ntoya zifite yo kuva mwa kino gihugu. Kandi urabizi ko M23 kidahwema kubisaba, n'abaturage bamwe na bamwe bagenda bagirwaho ingaruka n'ibikorwa by'izi ngabo barabisaba. Ariko izo batangaje ko zidafite gahunda namba yo kuva mwa bino bice bya Kongo. Ni rwose ntabwo rero sesero yashoboka mu gihe ingabo z'abarundi zifite ikiraka, mu gihe abatansoro bafite ikiraka, mu gihe abazarendo bameze nk'abafite ikiraka bakiriho kandi bagihabwa ibikoresho bakagura n'indege z'intambara bakongera n'abasirikare. Ariko Vincent, ku ruhande rwa guverinoma barasa no bamaze kwitegura ibi ngibi, bateganya ko igihe M23 itakwemera kubahiriza ibyo bagiye kuvuga biteguye kuyirasa. Nicyo kintu uri kubona barimo kugenda bategura. Nicyo nabonye Bukavu yuko drone zahaje. Ntabwo drone yiriwe ihazenguruka nubwo yari imaze n'iminsi ihazenguruka. Ibyo bamaze gutegura urugamba. M23 gutangaza biri ati natwe turahagurutse tuzimye izi ntwaro duhere aho zituruka. Nabo bamaze kwitegura. Ikindi yego, niba twirwaneho niyo urabizi yuko iri base mwaje bya Minembwe. Niba umuyobozi wayo Kanikiye aravuga ati twebwe ntabwo tuzarangara. Igice yakuzarangara ati ntabwo tuzatega umutwe ngo mukubite. Ntabwo turahaguruka dukoresha imbaraga dufite. Bikwereka yuko iyi seserofe yo mu mpapuro, yego, seserofe yo mu binyamakuru, ni seserofe yo mu masezerano ariko gitari buze kugira ingaruka nziza ku kibuga cy'imirwano. Kuko twakwe tuba tubona itangazo Patrick Muya yasohoye, none ko yari sohoye aragabura naharana nko gusohora itangazo avuga ati nizere ko igihe kigeze nyine M23 igiye kurekura ibice byose yari irimo. Twakwe kubona yasohoye itangazo rivuga turumbiki dushingiye ku byemezo by'amahame twasiye. Ati ingabo z'abarundi twafashe icyemezo yuko zitumvira ku butaka bwa Kongo. Yego, kugira ngo ibibazo abanyekongo bafitanye ubwabo abarimo babyikemurira ubwabo nta bandi bantu bagiyemo. Ati dutangaje yuko abacancuro bari baraje amasezerano aseshwe. Byagakwiye kuba ari byo bitangaza, bari kureba ibyo yatangaje. Vise reka tubanze tumara abaturage urujo cyangwa se dukurikiye urujijo, duse nono nabinjira sasa no mu masezerano mu buryo bwimbitse. Wenda nidushake tugaruke kuri izi ngingo ebyiri zikomeye. Ingingo zivuga iki sasa? Ese M23 bayisabye ko igomba kuva muri ibi bice hakazamo izi ingabo ziri buzemo ni izihe? Amasezerano ko avuga, yego, aravuga ngo ni ugusubizaho ubuyobozi bwa leta. Ubuyobozi bwa leta, ubuyobozi bwa guverinoma nyine. Urabona yuko Kivu y'Amajyepfo, Kivu y'Amajyaruguru, guverineri wariho
umwe akorera Beni undi akorera Uvira. Inzego z'ubutabera zarasenyutse, inteko ishinga amategeko ntayihari, abayobora amakomine, imitumba ndetse n'amazone n'amarokaritsiye n'amasheferi ntabahari. Abayobora ntabashyizeho na M23. Yego. Urebye mu masezerano icyo bavuga rero, baravuga ngo restauration de l'autorité gouvernementale. Les partis reconnaissent que la restauration de l'autorité de l'État est la conséquence logique au règlement efficace des causes y compris à travers un accord durable. Ubu mu Kinyarwanda icyo bashaka kuvuga baravuga ngo impande zombi zemeranya ko kugarura ubuyobozi bwa leta ari ingaruka nziza zatekerejweho mu gukemura ibibazo muzi y'amakimbirane ariho kandi kugira ngo ano masezerano abashe kugerwaho mu buryo burambye. Impande zombi zabonye ko kugarura ubuyobozi bwa leta ari ikintu cy'ingenzi. None se Vincent, niba mu by'ukuri M23 donc AFC bagiye bagasinya ibyo bintu aribo babyisinyiye, buriya ntabwo bigaragara ko ahubwo koko ubuyobozi bwa leta aribwo bugiye kuza kuyobora ibi bice. None se ahubwo ubuyobozi bwa leta nibuza muri ibi bice burakorana na AFC cyangwa AFC raba yavuyemo ko numva gahunda yo kwanga ntabwo ari buvemo batabyemera kandi batari kubyumva neza. Ubwo ndagaruka ku byo Bertrand Bisimwa amaze kwandika ko mbona batabyemera ko bari buze kuvamo ubuyobozi bwa leta bukazamo, kandi ari byo bamaze gusinya dukurikije iyo ngingo umaze gusoma. Kubera iki urabona ibi bintu bisa naho bitari kugenda birangira koko? Icyo bivuze hano, yego, ubuyobozi bwa leta buvuze ngo kugarukaho ntabwo ari ubuyobozi bwa M23. Bivuga yuko guverineri duhere kuri Nord Kivu. Yego. Musanga agomba kuba wakagarukaho Tomoka kure. Yego, rwose. Icyo bivuga. Meya w'umujyi wa Goma akwiye kuba wakagarukaho meya mushya, meya nyiri washyizweho na Kinshasa wahunze. Imbehe barayubitse. Nicyo bivuze, imbehe barayubitse. None Bertrand Bisimwa ari kudefanda ibiki, ari kubidefanda gutya, ari kubidefanda biki? Yego. Uko Patrick Muyaya yavuze ati ntabwo tunyimaka ku byerekeranye nuko M23 iva mu bice yafashe kandi ubuyobozi bwa leta bugasubiraho ndetse na polisi n'igisirikare bigasubira mu ibyo bice. Birumvikana ariko Patrick Muyaya ibyo avuze n'ibyo bamaze gusinya nibo babisinye. Si babisinya se? Ntabwo tubidaho impaka. Bertrand Bisimwa ku rukuta rwa Twitter atandika ati kugarura ubuyobozi bwa leta ntabwo bivuze yuko M23 iva mu bice yafashe. Ataruko icyo bivuze nuko ubuyobozi bwa leta busubiraho kandi bugafata inshingano zabo. None barakorana bate rero? None burabamo nabo barimo? Ntabwo bishoboka bazaba barimo ari abaturage. Bande barabamo nk'abaturage? Abari abayobozi mu nzego za M23. Abasirikare ba M23 nabo baraba nk'abaturage. Nabo aho bari buje. Niba barabanje gufata abayobozi bakabakuraho. Yego. Abari abayobozi barasigara ari abaturage. Yego. Bwa guverinoma ya Kinshasa buyobore. Hanyuma abasirikare nibo ndibimo kwibazaho baramanika intwaro. Polisi ya M23 ndetse n'igisirikare. Utinye kuri Patrick Muyaya avuga yuko igisirikare ndetse na polisi bigaruka. Bazajyanwa Rumangabo nyine bajye gutegereza yuko bashyizwe mu buzima busanzwe. Nta kimwe ni kubibona kubera yuko iyo uvuze ngo ubuyobozi bwa leta nta buyobozi bwa leta bubaho budafite igisirikare n'igipolisi. Ntibibaho iyo ntabwo iba ari leta. Kugira ngo leta yuzuye ni nko kuvuga ngo dufite ngo studio ariko iyo studio ikaba itarimo ibikoresho turimo gukoresha aha ngaha. Ukaba utagira mikoro, ukaba utagira kamera, ukaba utagira mixeri, ukaba uri aho gusa mu studio. Ufite studio.
rero ubuyobozi bwa leta rero ni komponenti nini. rero Bisimwe nareke kutujijisha wenda navuga yuko ibyo bintu bitazigera bibaho tubimenye abaturage babimenye, ariko burya tureke gutera polemike mu baturage. Ibyo basinye ni ukuva mu bice donc ni guhigamira, ni ukuva mu bice bari barimo. Bisimwe tuzabuze namwumva. Uramwumva ute? ingingo imurengera ni iyi basinye kuri pressure. none se gusinya kuri pressure bikoraho ibyo wasinye? Twemera yego, turemera yuko abayobozi nabo bazaza yego, bagakora, ariko akaba ari twe tubagenzura. Buriya nicyo ashaka kuvuga. reka tuzi uko turebe uko birakora gusa, ariko tugaruke hahandi havuga ko cyangwa se muri bya bimenyetso bigaragaza ko imirwano igiye kuba muri iyo minsi 10, ahubwo dushobora kubona hari ibice byinshi bikomeye cyane, ndetse sinzi ubona hozemo navuga ati ni ibimenyetso bigaragaza ko Mvetura yabigiye gufata Uvira. Ikindi kimenyetso kigaragaza ko M23 tugiye gukomereza Uvira, none ibona ikihagarara igivuga ati twebwe aho dufite ntabwo tuzahava. Cyake point strategique zose ku buryo FARDC n'abambazayi bayiteye yabona nyine aho irwanira ifite ahantu hanini kandi ku buryo bufatika. Ibi byerekeranye n'ubuyobozi bwa leta ntabwo bishoboka yuko M23 yaba ifite igisirikare hano ngo noneho bazane umuntu ushinzwe ubutabera muri n'iperereza muri eneo zabo, none bajya raporo ikishasa. Ubwo se mwaba mumaze iki? Ubwo se keretse wenda hagiye kuba nka bya bindi twavugaga, gusa ubundi byo byaba bishoboka. Nanjye ngo nk'uko Zanzibar iriho muri Tanzania, ubwo byo byashoboka? Ntabwo bishoboka. Ntabwo ubuyobozi bwa politiki bwabukorera Kinshasa, ubuyobozi bw'igisirikare bukorera AFC. None se amafaranga y'imisoro gukora ibikorwa remezo ninde wabikora? Ibintu uko bigiye gusaba imibare myinshi cyane n'ubusesenguzi bwimbitse. Kinshasa ubwo niyo yabikora, niyo yabigera. None M23 yahemba iki gisirikare? Cyangwa wenda hari AFC bagiye kwishira muri guverinema, nayo nka guverinema none bigo birabasaba ko AFC bajya muri guverinema, ubwo iby'amakimbirane bikava hakaba yose self y'igihe kirekire, none ahubwo bigakomeza bikitwa guverinema ariko aribo barimo. Icyo uvuga nacyo yenda wagitekereza, ariko ntabwo muya aricyo yavuze. Bakishasa yakemeza ngo bahati musanga no guverineri wa Nord Kivu. Ntabwo ibyo ngibyo mu masezerano birimo yuko bagabana ubutegetsi mu mwanya mahame yasinwe. Nta birimo. Ariko n'iteze nabonye hari abantu bavuze yuko bishoboka yuko hashobora gufatwa abantu bo muri M23 bagatwarwa Bunagana. Abantu bo muri Mvetura bagatwarwa ngo Bunagana, nabonaga bavuga ngo mu gace ka Bunagana. Yego, none ako gace kaba ariko bakontorora. Ibindi bice byose bikontororwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa, harimo ubuyobozi bwa politike, harimo gisirikare na polisi, ndetse n'inzego zose zirimo MONUSCO n'izindi ngabo zashyirwaho n'akarere bafatanyije na Union Africaine, bakajya hagati ya cya gice M23 irimo, bakaza gutandukanya igice barimo n'igice ingabo za guverinoma n'ubuyobozi bwa guverinoma burimo, bakajya hagati mu gihe bakiri gusinya amasezerano. Ibyo biramutse bibaye gutya abana mu bitegure mu nkambi barahita bagaruka mu nkambi, aba basore bahita bagaruka mu nkambi. None urareba ukurikije abasirikare M23 maze gutraininga n'iki byose, urabona babyiganira Bunagana bakahakwirwa. Biragoye banakwira kuko umwe yakegerana n'undi, ariko ikibazo kirimo avuga ngo gukurikiza
amasezerano yaciwe ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 hagati ya Repubulika y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo bya hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo usibye bira twabonye by'imikorane mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku ibindi bisa naho bishobora kuba byahuza hanga ko mbona babiduhishe ntabyo twigeze tubona. Hari ibyo wabuze? Ikintu gikomeye cyane na biriya by'u Rwanda na Kongo bashyiranye. Yego. Kigaruka kuri aya masezerano ya Dubai hagati ya AFM 23 ndetse na guverinoma ya Kinshasa. Kitubwire rwose. Kivuga ko abantu bo muri M23 AFM 23 batijanditse mu byaha. Cyangwa batasebeje guverinoma ya Kinshasa na leta ya Kinshasa. Yego. Bashyirwa mu butegetsi. Icyo kintu cyumve bashyirwa mu butegetsi n'ingarutse bavuga ngo birashoboka ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwareba bukavuga ngo kugira ngo amahame yubahirizwe iri hame ryo kuba gusubizaho ubuyobozi bwa leta katurebe muri 23 umuntu utarijanditse mu byaha utarigeze asebya leta cyangwa guverinoma abariwe tugira guverinoma n'urukiza. Ibisa bikaba bihuriye no kuba M23 herutse gushyiraho gutanga n'ima promotion mu buryo bw'ibanga butigeze bujya hanze, abajenerali bakagirwa benshi bakaba benshi n'ibindi byinshi cyane. Ibi bya bifite aho bihuriye. Aho bihurira mu masezerano yasiwe hagati y'u Rwanda na Kongo arimo avuga yuko abasirikare ba M23 yego batakoze ibyaha bibangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, batasebeje leta cyangwa guverinoma, yego bashyirwa mu gisirikare cya Kongo, buri wese hagiye higwa dosiye yiwe ku giti cye. Icyo bivuga ni uko niba babashyira muri icyo gisirikare cya Kongo M23 abantu promosiyo iba amapeti, yego bamwe bafatiwe ibihano, bamwe bakekwaho ibyaha, bamwe bafatiwe yuko basebeje ubutegetsi bwa Kinshasa, bashyirwa ku ruhande babandi bashyashya badafite aho bahuriye n'ibi byaha ndetse n'amadosiye abashakisha. Yego guverinoma ya Kinshasa ikabetegera mu gisirikare, noneho abasirikare baza mu gice M23 ikontorora hakazamo n'abandi bari mu gisirikare cya M23 kubera yuko babaye integre muri FARDC. Yego memuka no ku bapolisi ba M23 abo bapolisi nabo batagize uruhare n'ibi byaha bivugwa cyangwa mu kubangamira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nk'uko byanditse, nabo bakaba integre mu gipolisi cya Kongo, bakaba abambere baza mwa bino bice n'ubundi bagenzuraga. Yego iki nacyo muragishoboka. Ikibazo gikomeye rero harimo ikibazo gikomeye kubera ko ubutegetsi bwa Kinshasa ntabwo inteko ishinga amategeko yaza kubyemera kubera ko aya masezerano n'ubundi izi principe zasinwe n'amasezerano yazasinywe ku itariki 18 z'ukwezi kwa munani, niba 8 yego z'ukwezi kwa munani, ntabwo yabaha agaciro kuko mu nteko ishinga amategeko urabizi ko hari umwanzuro batoye. Yego ubuze ibiganiro hagati ya Kinshasa na AFM 23 akaryo cyatuma nkubwira ko ibi bizasigara ari amasigara cyicaro, kandi mu byo twabonye aya masezerano muri izi ngingo zirindwi, yego nta ngingo n'imwe irimo itegeka leta ya Kongo ko uriya mwanzuro w'inteko ishinga amategeko watowe muri 2022 utsetwa. Yego ibiri gukorwa rero ni ibiri gukorwa muri ya processus de Rwanda edo Nairobi nk'uko Tshisekedi yabivuze. Unarebye ku wasinye kw'aya masezerano ku ruhande rwa Kongo n'uwo bita Metier Sumbu Sita Mambu yahoze ahagarariye Kongo muri aya masezerano ya Rwanda ndetse na Nairobi.
ibiro bivuze ngo birashoboka kuba nanone bagiye gukoresha tekinike AFC batangaje ko ngo bazana abantu batemewe muri guverinoma neza ku buryo kubyihinduka byaborohera cyane. kandi amasezerano cyavugaga ya Rwanda na Nairobi Nairobi bivuga yuko imitwe yose yitwaje intwaro igomba kuganira n'ubutegetsi bwa Kinshasa ikajya ku meza amwe kandi ku rugero rumwe byarangira abasirikare babo bakajya mu bigo bisubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare bakabadezaruma rero icyo bavugaga yuko kujya Rumangabo baba bagiye kubadezaruma iki nicyo bigaragaza. Patrick avuga ngo nsomye ubutumwa bwe yanditse reka murebe munyuze n'amaso mbubona nagiraho tobwa we Patrick yanditse ati sori gatoya ndimo ndabureba murebe witonze rwose nta kibazo kugira ngo ntasobwa basanga tubwiye abantu bitari byo kuko Patrick yafishe mu ikintu kirekire cyane ubona yuko icyagamije ari kwerekana yuko AFC 23 yarangiye ko itagifite uburyo bwo kuba mu bice ikontorora. Yanditse ngo la déclaration de principe qui vient d'être signée à Doha avec l'AFC 23 sur la facilitation du Qatar sont fondées sur le respect strict de la Constitution de la République démocratique du Congo, les chartes des Nations Unies et de l'Union africaine, le droit international et les résolutions du Conseil de sécurité, notamment la résolution 2773, et s'aligner sur l'accord de Washington. Tunatekereza mu Kinyarwanda yavuze ngo amahame amaze gusinywa ido hagati ya AFC 23 ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa ati bigizwemo uruhare na Katari. Yego. Ati bishingiye mu kubaha bidasubirwaho itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati kubaha amahame n'amategeko y'umuryango w'abibumbye, kubaha amasezerano y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, gukurikiza amategeko mpuzamahanga no gukurikiza umwanzuro w'akanama ka Loni k'umutekano nimero 2273 ndetse no gukurikiza amasezerano yasinyiwe i Washington ari amwe twavuze. Yego. Sinzi ni wanyemerera tugaye uduparagrafe dutatu n'dutoya nka tunyuramo. Yego. Barongera ati cette déclaration qui est compte des lignes rouges que nous avons toujours défendues, notamment le retrait non négociable de la AFC 23 des partis occupés, suivi du déploiement de nos institutions, FARDC, Force nationale, justice et administration. Aragira ati aya mahame amaze gutangazwa ni amahame agaragaza umurongo utukura tutahwemye guhagararaho dusaba yuko M23 iva mu bice yafashe nta mpaka na zimwe, kandi tugasubiza inzego zacu zirimo FARDC, zirimo igipolisi, zirimo iz'ubutabera n'iz'ubutegetsi mu bice AFC 23 yari irimo. Urabyumva yuko n'iyi resolution ya UN 2273 ivuga ko M23 iva mu bice yafashe igasubira inyuma ikagenda. Ariko amasezerano mwibanze mahame yasinwe ntabwo bigeze bavugamo iyi resolution 2273. Yego. Cyakoze icyavuzwemo havuzwemo kubaha itegeko nshinga rya Kongo, kubaha amasezerano y'umuryango w'abibumbye ndetse na Union Africaine n'amategeko mpuzamahanga. Hakongera akavugwamo kugarura inzego z'ubutegetsi bwa guverinoma. Muyaya yenda nicyo yakoze ku byerekeranye no kugarura inzego z'ubutegetsi bwa guverinoma. Yaburambuye inzego z'ubutegetsi nk'uko twari tumaze kubivuga, ntizaba hatariho polisi n'igisirikare n'ubutabera. Icyo tutemeye naho namwe yavuze ntabonyemo hariya ni iyi resolution.
ariko tubisesenguye tukareba neza kuko bavuga ko bakwiye kugaruka ku masezerano ya Washington. Amasezerano ya Washington nayo araza kongera avuga ku ino resolution. Ibyo byose biza bikabihurizo ku mutwe wa M23. Ikindi Patrick Meya yavuze ngo il contient plusieurs engagements réels en faveur de la paix, de la protection des civils et de la sécurité nationale, et à un accord de paix global à conclure dans les prochains jours en fait de mettre effet durable au conflit d'arrêt de la République démocratique du Congo. Ati nanone biratanga inshingano ndetse no kwiyemeza kwa buri ruhande mu buryo bufatika kugira ngo hagerweho amahoro, kurengera abasivile, gusigasira ubusugire bw'igihugu ndetse no kuba hafungurwa buryo ki bwo gusinya amasezerano y'amahoro mu buryo rusange mu minsi izaza kugira ngo hashyirwe iherezo ku makimbirane amaze igihe mu burasirazuba bwa demokarasi ya Kongo. Muyaga akimara kuvuga ibi ngibi abantu benshi babyibajijeho, baravuga bati ko Muyaga avuga ibi amasezerano akaba atavuga iyi resolution UN, bakaba bavuga yuko M23 kwiye kuva mu bice yafashe. Bertrand Bisimwa arabivuga wiki niba yakusubiza yego akaba ngo la déclaration de principe signée ce jour à Do prévoit notamment la restauration de l'autorité de l'État sur toute étendue du territoire national. Urumva nawe byemeza yuko aya masezerano banziriza amasezerano basinye yemeza yuko ibite barimo haza mu butegetsi bwa Kinshasa akaribwo bibiyobora. Ariko kigarura akongera ati il s'agit pas de recréer des mécanismes de capacitation de l'État le rendant à même d'assumer des prérogatives et obligations. Ati icyo bivuze ntabwo bivuze yuko bita tuba mu bice twafashe, aho karabaho uburyo bwo guha ubushobozi inzego za leta, ati kandi no gutuma inzego za leta zigomba gukora ibyo zigomba gukora ndetse zubahiriza n'inshingano. Iri bikoma urebye ibintu yavuze abashaka kwerekana yuko inzego za leta zihawe ubushobozi bwo kuza kuyobora aho bari, ariko zidahawe ubushobozi bwo kubirukana aho bari. Ko leta niramuka itubahirije inshingano ifite ko icyo gihe izaba itsinzwe. Bashaka kwerekana yuko igisirikare cyabo kizagumaho, akaba icyo kigenda giha ubushobozi inzego za leta ya Kinshasa nyine. Ariko wagaruka ku byanditswe na Lawrence Kanyuka, ubutumwa Lawrence Kanyuka yanditse nabwo burimo amagambo akomeye cyane. Aravuga ngo appel de déclaration des principes signés le régime de Kinshasa and your déjà l'esprit par une campagne de désinformation. Ngo ashingiye ku byasinywe ubutegetsi bwa Kinshasa bwahise butangira gukora icengezamatwara byo gutanga amakuru y'ibihuha. Ngo n'ibita il n'a été demandé à l'AFC M23 de se retirer des zones libérées. Ati nta na hamwe havugwa ko M23 yatabwe kuva mu bice yabohoye. Arakomeza ati la couronne stipule la restauration de l'autorité de l'État sur toute étendue du territoire national. Ati iyi ngingo iravuga yuko hakwiye kugarurwa ubutegetsi bwa leta mu gihugu hose. Ati reconnaître si implicitement l'absence d'autorité étatique dans les zones contrôlées par le régime de Kinshasa. Ati nibuke ko yashyiramo akantu gakomeye ngo ku bice bigenzurwa na guverinoma ya Kinshasa, ngo mwibuke yuko nta buyobozi buhari bufatika. Nta buyobozi buhari bufatika. Yego. Washaka kwerekana yuko icyavuzwe ari ugushyiraho ubundi buyobozi bushya. Hano turaza kwifashisha
umunyamategeko wize amategeko mpuzamahanga, mu byo gusobanura amategeko mpuzamahanga nka Evode rwose azadufashe kumva izi teze zombi, kuko ni teze zikomeye cyane zisaba amategeko. Hano none urabona yuko yaba Bertrand Bisimwa yaba na Lawrence Kanyuka buri wese arazanamo ingingo nshya. Bertrand Bisimwa arazanamo ingingo nshya yerekana yuko bashaka guha ubushobozi ubuyobozi bwa guverinoma ya Kinshasa. Bo barashaka kubyerekana ko bizanyura muri AFM 23 akariho ubushobozi guverinoma ya Kinshasa. None Lawrence Kanyuka nakerekana ko yemeranywa n'ibyavuzwe ko ari ugushyira ubuyobozi ku butaka bwose bwa Kongo, ariko akazanamo ingingo nshya yuko ubundi hakontororwa na Kinshasa nta buyobozi buhari. Nanjye nabonye Kanyuka ariko ko njye ahubwo nagize ntibiga ikigaragara cy'ubwo birashasana nabo bashaka ko na Giseke Davo bagatora bushe. Okay, wabyumvise cyane. Numvaga rwose ubwo bashaka kugira ngo habeho n'amatora mashya, perezida aveho, ubwo nyine batore bushe. Cyari kwerekana rero kuko yabyanditse mu Gifaransa cyiza cyane kiryoshye. Ati les connaissances ainsi qu'implicitement l'absence d'autorité étatique dans les zones contrôlées par le régime de Kinshasa. Ati bice bikontororwa bigenzurwa n'ubutegetsi bw'Kinshasa. Ati bigaragara yuko nta buyobozi burimo. Icyo avuga ni ko akunda avuga ko Kinshasa ubayoboye ari perezida Tshisekedi atatowe. Yego. Bariho abayobozi batagize icyo bamaze batita ku byo abaturage bifuza. Ko batita ku burenganzira bw'abaturage, ko bibera muri ruswa, kunyereza umutungo wa rubanda, kubogama ndetse n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Wenda atakwerekana bataho ko n'ubuyobozi bwa leta, kuko n'ubundi bigaragara ko budahari, dukwiye gufatikanya tugashyiraho ubundi bushya. None nambi uyu mboni n'abaserukiraga M23 wabonye ibyo yahise atangaza nawe. Sinzi niba bagacurangira abantu bakaba babyumva. Gacurange wakampaye se? Kano karimo hano mw'ibi bya Lawrence Kanyuka. Kanze ngakubite bwana gakubita umutekinisiye akanyuza akubite tekinisiye. Ko mbona se Kanyuka wagira ngo aracyari no kuripura. Wagira ngo arapura kuripura kuko aya masezerano yarwaje abantu muzunga. Rwose induru zirimo ziravuga. Ibintu bikomeje. Urabona ino ngingo twariho. Ubona ko ari ibihatse byose. N'ibihatse byose kurenza ibindi. Rwose reka nze aka kantu tugashyira abantu batwihanganira ikiganiro gishobora kuza kuba kirekire, ariko nyine ni uko ibintu tuba tugomba guca impaka. Tugomba gutima kugira ngo buri ngingo ubundi dukwiye kuyigenera igihe abantu bayumve neza ku buryo bamenya ibirimo. Izi ngingo uko ari 7 tugomba kugira buri ngingo tuyigenera umwanya wayo kugira abantu bumve ibirimo. Reka twumve ku banga bw'ibyuma baduhaye arufagi aduhe ku majwi rwose dukubiteho rwose voice. Vous allez vous retirer des zones que vous avez libérées. Qu'en est-il au juste? Est-ce que cette de la déclaration de police veut dire que l'AFC M23 se retire des zones contrôlées par ou libérées? La même question a été posée même à M. Boulos, qui a dit que ce sont des questions qui seront traitées dans les dialogues. Nulle part dans la déclaration de principe, on a dit que l'AFC M23 va se retirer. Donc nos populations peuvent se calmer et bénéficier et jouir de la paix qu'ils ont et de la sécurité, parce que l'AFC M23 ne va reculer, même pas d'un seul mètre. Nous restons là où nous sommes, contrôlons les zones que nous avons, pendant qu'on sera en train de discuter pour les causes profondes. Parce que jusque-là, dans la déclaration de principe, il n'a pas été question de toucher les causes profondes du conflit. Il y en a beaucoup et on se donne le temps pour qu'on puisse travailler sur cela. Merci. Ngira ngo byumvikanye.
byumvikanye icyo avuga. Umunyamakuru yamubajije bakimara kuvayo atese ko abantu bavuga yuko ngo mwasinye ko mugomba kuva ASM mu bintu turi no kuba mu bice yafashe. Nibyo mbona aramusubiza uti ntabwo aribyo, ntabwo M23 izava mu bice yafashe habe no gusubira inyuma na metero imwe. Ati kubera yuko aho turi abaturage baratekanye. Ati tuzaguma mu bice turimo kugera igihe tuzasinyira amasezerano y'amahoro arambye. Icyo bivuga rero wumvisha ibyo yavuze, bazaguma mu bice barimo kugera igihe basinyiye amasezerano arambye, ndetse niba barapiyasinya bazavamo. Nkanjye nibyo ndimo ndibaza. Urabona harimo amacenga menshi cyane. Harimo amacenga n'amanyanga no kugira ngo bajye bafatira abantu mu magambo. Yego. Ariko wabisesengura ukareba M23 yasinyiye bino bintu kubera igitutu. Urabizi yuko abari baserukiye M23 bari batwe passport kugira ngo babanze babisinye. Mu buryo bwo kugira ngo babarekure bagaruke, bemeye kubisinya kugira bagaruke, noneho bageze mu bice bagenzura babona gutangaza itandukanye n'ibyo basinye. None nka gutya kubigaragaza kuki se batabyanditse nk'uko babivuga? Ni ikibazo. Bari kuki batagiye? Urabona ko baje bavuga ingingo kopi turazifite hano. Ingingo zirimo aho ni nazo basinya zifite icyo zigaragaza, ariko bafite nuko bari kubihakana bo ubwabo ku mpande. Yagiye yandikwa na caracteri bagashyiraho ubusobanuro bwayo. Ukumva rwose ko nta ngingo ibarengera irimo n'imwe basinye. Ntabwo bagiye basobanura nk'ibintu bari kuvuga. Urumva ko ni ikibazo kirimo gikwiye gutakirwa mu rwego rw'imyumvire hagati y'abasinye n'ababasinyishije. Urumva ko hari n'izindi mbaraga ziri inyuma yo gusinya kw'aya masezerano. Ariko ikigaragara ni intambara mu buryo bweruye, ejo cyangwa ejo bundi uvirira abatombe kugira ngo M23 ibone ikintu ihagararaho iragivugiraho amanywa n'ijoro. Ya vise reka tukurekure kuko urabona n'iminota yatujyanye, duhe na macacare wenda iminota 10 cyangwa se 15 kugira ngo nawe atugezeho update nuko ibintu bimeze. Ari no muri biriya bice we ashaka kutubwira umwuka w'abaturage bo muri biriya bice n'ubundi M23 irimo uko babimeze, kugira ngo dukomeze nyine duhe abadukurikiye amakuru mu buryo bwihuse cyane. Urakoze cyane. Yes, bakunzi ba Jeune Official rero rwose nguko uko ibintu bimeze, nguko uko ibintu bimeze. Gusa ariko twakumva na macacari ese bimeze bite, we niki afite muri amasaha. Reka twumve macacari rwose niba ku murongo wa telefone turi bumubone. Macacari rwose ku murongo wa telefone birasa. Ndabona rwose bishobora kuza kugorana. Ndabona macacari yamaze kugera ku murongo wa telefone. Wiriwe neza bwana macacari? Wiriwe bwana Faita. Aha, macacari wihangane rwose, watubwiye ko wagezeho ugomba kubuhagarara hakiri kare, ariko ibintu byitwa amasezerano y'Idoha cyangwa se izimbanziriza amasezerano zidusabye umwanya munini cyane kugira ngo tuzisobanure abadukurikiye. Nibyo byatumye rwose dutinda kuguhamagara. Ntekereza ko naho ngaho uri ubu ngo abaturage bari muri ibyo bice M23 irimo kuyobora cyangwa se irimo iragenzura, ubu nabo ntekereza ko ishano ryacitse umurizo, inkuru izacitse ururondogoro. Bimeze bite ubundi kuduhereye aho ngaho? Kabisa nkuko bigarutseho bwana Faita, niyo nkuru nayita mu by'ukuri buri wese yemwe n'utarebaga mu by'ukuri ngo akurikirane ngo asome, arimo arahura na mugenzi we akamubaza ngo harya ngo basinye ibiki. Ariko kandi mu by'ukuri wenda igitumye benshi babigarukaho no kwitwa Patrick Muyaya agize atya akagenda akitereka akavuga mu by'ukuri ibintu bikomeye cyane ndetse ngo bidahuye, nk'uko Benjamin Mbonimpa nawe yongeye kubisubiramo akavuga ko ntaho bihuriye n'ibyasinyiwe. Avuga amagambo akomeye cyane ndetse agerageza kuvuga ko mu M23 ishobora kuba ugiye kuva mu bice yakontorolaga abantu. Rero iyo niyo nkuru uri guhura nawe kuvuga ati si koko niko bimeze,
ati sinone bihagaze bite, ibi ni ibiki. Urumva ko mu by'ukuri niyo nkuru ndetse n'umwana mutoya mu by'ukuri arimo arabaza ati sinone ibyo bintu ni ati si kuko intambara irarangiye, ati leta igiye kugaruka. Ukumva ko waganira n'abamotari ku ruhande akavuga ati si iragiye kuko twaba tubabaye. Mbese ni ukuvuga ngo iyo niyo nkuru ahanini bwafite. Hanyuma rero ubwo birumvikana Macaca, ndumva rwose wihangane, iminota yatubanye myinshi cyane rwose, twatinze muri ibyo. Ndagira ngo uramutse utwihanganiye n'ubundi twagira ngo nawe ugire verisiyo utanga, utubwire uko abaturage aho ngo muri ibyo bice bameze, wenda andi makuru agendanye n'urugamba, kuko iminota yagiye tuze kuyagarukaho mu yandi masaha ari imbere. Ubwo urumva nyine nta gihe cyatucitse, ntabwo ubonye ukuri puri nkuru ko wari waziteguye, ariko komeza uzibike, turazigaruka turaziheraho mu kanya mu kindi kiganiro. Kabisa niko bimeze, wenda turabigaho. Ariko kandi mu by'ukuri iyo navuga ko ari inkuru nyamukuru cyane kugeza amagingo ya version yanjye, ariko ngendeye mu by'ukuri ku bitangajwe, navuga ko bitangajwe na Benjamin Bolimpa bibaye nkaho ari bimwe bavuze ko ngo bimanuye cyangwa se ngo agasukari ngo gasubiye kuri gahunda kuri bamwe baba mu bice byo 23 ikontorora, kuko avuze amagambo akomeye cyane, akavuga ati mu masezerano ndetse natwe twagerageje kunyuzamo amaso, twarebye amakopi yose twayitegereje, dusanga mu by'ukuri ibyavuzwe na Muyaya ntaho bihuriye n'ukuri kw'ibyasinyweho. Twebwe rero mu by'ukuri amagambo Benjamin bagize ati kuko niwe buriya niwe negociant principal cyangwa se niwe ubukuriye negociation cyangwa se niwe ukuriye delegation, avuze ko mu by'ukuri mu masezerano ibyo bintu bitarimo, ngo ariko ahubwo uko bishobora kuzaganirwaho, cyane cyane ko nanone kugumamo bitanditswemo, kuvuga ngo bazaguma mu bice byabo, mu bice bakontorora nabyo ntibyanditswemo, no kuvuga ko bazavamo nabyo ntabwo byanditsemo. Ariko ipwe igeze ku ya kane mu by'ukuri ariyo navuga ko Patrick Muyaya yavuzeho ikintu bavuze mu rurimi rw'igifaransa bita ngo rétablir l'autorité de l'État, cyangwa se ngo gusubizaho ubuyobozi mu by'ukuri ngo bwemewe. Ibyo birumvikana, M23 buriya ntabwo ari ubuyobozi bwemewe, ndetse n'amahanga niko bimeze, n'isa kugeza amagingo ya n'inyeshyamba. Birumvikana nyuma y'ibiganiro hagomba kujyaho ubuyobozi bwemewe, ariko abantu ntabwo bagomba kubifata mu buryo buvuga ko igiye kuva muri ibyo bice ikagenda ngo suko ngo babyumvise nabi, ngo ahubwo ngo icyo ashobora kubwira abaturage nk'uko bigarutse, aravuze ati ngo icyo namenyeye abaturage nuko abaturage bagomba gutuza, ngo twebwe nta na santimetero n'imwe tuzavamo, ngo gusa ngo mu biganiro biri imbere ngo dushobora kuzaganira, ngo ibyo kuva muri ibyo bice gushobora kuzaganirwaho mu gihe cyose, ngo ibijyanye n'amakoze profonde cyangwa se ibibazo byatumye bafata intwaro bizaba bigaragaje yuko bikemutse bwana Payi. Ya Macaca, reka duhinira hanga ibindi tuze kugenda tubigaruka mu yandi masaha ari imbere. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye. Reka n'ubundi amakuru twari twateguriye abakunzi bacu tuyabararikire, turayagarukaho mu buryo burambuye, si kera ni mu mwanya uri imbere, ndetse turaza kuba tuyababwira neza cyane gatanu kuri kagenzi kawe, nandi ari buze kubagezweho. Kabisa niko bimeze. Asante sana. Yes, wakunze wa Jeune Official, igihe rwose ntago kitubaniye gusa, ariko biratugarura muri studio kitaraganya vuba mu kanya. Ntimujye kure, turaza tubazanira andi makuru agezweho, ari buze ko ari kuvuga gwa hirya no hino. Turakunda cyane ca roho nzima itura mu mubiri muzima. Kwivuza bisaba gushishoza, tukirinda imiti ikoze mu binyabutabire, tukagana imiti ikomoka ku bimera ikoranye ubuhanga n'ikoranabuhanga. Prime Health Infinity yabazaniye ubuvuzi mpuzamahanga Chinese medicine bukoresha imiti ikoze mu bimera 100%. Fasha by'umwihariko abafite indwara za diabete, umuvuduko w'amaraso, impyiko, hepatite B n'izindi ndwara z'umwijima, amara, amibe, hemorrhoide, asima, sinezite n'izindi. Bya prostate, kubura ubushake cyangwa gucika intege mu byo gutera akabariro. Ababyeyi bazahajwe n'ibibyimba byo mu nda, infection, ibibazo imihango, kubura ubushake no kutabyara, tubakoraho rikaka. Prime Health Infinity ikorera i Kigali ku Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parent School. Dukorera kandi mu mujyi wa Gisenyi kunsi yahoze gare umanukiye kuri Avenue kwa Clave. Prime Health Infinity ubu yamaze kugeza stock y'imiti muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo abari muri Canada, Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwese bariho mwishyurira imiti kandi bagera hari hiturutse kitarenze iminsi 2. Nta mpamvu yo kongera gutumiza imiti mari igihe kirekire bikaba byakuviramo no kubura amafaranga yawe. Ibihugu by'Iburayi nka Finland, Ubwongereza, Ububirigi,
Bufaransa n'ahandi muri Aziya ndetse n'ibindi bihugu bya Afurika dukoresha iposita na DHL, namwe imiti ikabageraho mu gihe kitarenze iminsi 5. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp 788 99 09 05 76.